baratubwira ngo ntidukuremo ibintu umuntu wabimbwiye ni nyiri soko rushirabwoba aragira ati mutegereze icyumweru kimwe tegereze icyumweru kimwe muzagaruka mukore n'imwirwe mukuramo ibintu mbese batinze kuzimya niyo banaza kareba abana jimisha ahubwo ubutabazi bwaje bunatinze hano hari umugabo bamwita ibyisi niyo yara koko twadufite amakimbirane mu ndamahoro yakoragamo hariya agumye abana batwaye mu ndamahoro none je mudahari fungiye we yarambye ngo sinzonye kurikoreramo iri soko yafashe umwanya yahiye hanini ni ryari ririmo ibi navuga ngo ibibora cyangwa se bya biribwa ariko bitamara igihe kinini mu gace ka Nyabugogo hafi hazwi nko kwa Mutangana ku isoko ry'imboga ndetse n'imbuto ryaho bakunda kwita kuri Stivali ndetse hari na hoteli yitwa Stivali hafashwe n'inkongi y'umuriro ahagana mu masaha ya saa tanu n'inkongi y'umuriro idasanzwe kuko yamaze amasaha menshi inzego z'umutekano ishami rya polisi y'u Rwanda rishinzwe kuzimya umuriro rigerageza kuzimya bafatanyije n'abaturage ariko ni ibintu byafashe umwanya munini cyane ku buryo nta kigaragara byabashije kuramura mu bice by'inyubako zamaze gufatwa n'umuriro ahafashwe ni ku isoko ryiganjemo ibiribwa birimo imboga ndetse n'imbuto ndetse n'igice cy'akabari ka City Valley Motel hahiye harakongoka inzego za polisi zikaba zagerageje kuzimya ariko ziza kuhagera bisa naho byarangiye ku buryo inyubako zose zagiye hasi ndetse n'amabati ubwayo akangirika akagera hasi ku buryo bigaragara yuko inkongi yangije ibintu byose byari biri muri izo nyubako zafashwe n'inkongi y'umuriro abaturage batandukanye twaganiriye barimo abasanzwe bakorera muri iri soko bavuga ko batunguwe ndetse bagatangazwa n'inkongi y'umuriro yabaye iri soko rimaze igihe kirenga ibyumweru bibiri rifunzwe bakumva ashobora kuba hari ikindi kibyihishe nyuma njyewe nitwa Mutoni Cynthia nakoraga muri isoko rya Stivali ariko njye ba mama gavuga ngo isoko rirahiye nari ndyamye ubu rwose nambaye kamambiri bitewe n'ukuntu numva n'ibintu byanjye birimo hano nacuruzaga ibitunguru aharimo imifuka itatu y'ibitunguru bya Tanzania biba ntabwo bijya bipfa kubora bishobora no kumara n'amezi atandatu hari incuruza na tungurusumu hari harimo umufuka wa tungurusumu curuza n'ubunyobwa bw'ubunyarwanda n'amafi y'ibikoma curuza na tangawizi ubwo rero njyewe ni kucyifuza cyane nifuzaga ko mwaturenganura mu nzego zikatuvuganira kuko imiryango yacu yari itunzwe na nari nunze umuryango bitewe na kano kazi nakoraga ubwo rero mwaturenganura rwose ugereranyije nk'agaciro k'ibyangiritse bingana gute umva ngeranyije nk'agaciro byari bifite byawe bifite nk'agaciro k'ibihumbi magana inani rwose none se iri soko ko abantu batakoreragamo mu kiyaga ko ryaba ryatwitswe n'iki si ntabwo tubizi natwe byatuyobeye ikintu cyaba cyari twitse kuko iri soko bafunga kubera ikintu cyitwa covid babaye barifunze ariko ntibaduha ibikoresho byacu baravuga ngo babanze barebe ko abantu bagabanuka kwandura iyi covid nibigera bazatwemerera kuza gufata ibintu byacu ubwo twagiye gutyo ntibigeze batwemera kubiduha bene nyiri iri soko nitwa Habimana Kariste nakoreraga mu iri soko ibintu ukuntu byagenze njye bamumagaye mu kanya bambwira ko iri soko riri gushya nakoreraga ma bavuga ngo mfitemo imiryango itatu ndaje nagera nyiri soko ngo tuganire nyiri soko aragira ati nanjye nahombye ntacyo twavugana njye nkibaza ni nk'umuntu utanga ibihumbi magana ane na mirongo itanu mu miryango itatu ku kwezi ni gute nabura ibintu byanjye sincumbushwe na bikeya kandi nkora mu buryo buzwi n'amategeko icyo ni igihe byahiriyemo ni nk'ibiki nari mfite hamwe hari harimo amamashini n'amamesa ahandi harimo resitora n'ahandi harimo resitora ni ngo ni imiryango itatu yose hose nahakorera wenda ugereranyije nk'agaciro k'ibintu byawe byangiritse bihagaze nk'amafaranga angahe hafi miliyoni esheshatu na magana inani kabisa hanyuma ubuyobozi bw'akarere buvuga yuko bwabahaye umwanya wo gukuramo ibintu niko bimeze ikintu ntacyo nzi kuko njye narahageze baratubwira ngo ntidukuremo ibintu umuntu wabimbwiye ni nyiri soko rushirabwoba aragira ati mutegereze icyumweru kimwe tegereze icyumweru kimwe muzagaruka mukore n'imwirwe mukuramo ibintu uko byagenze rero ndaje ndamwegera ngo tuganire nk'umuntu nishyura buri kwezi
aragira ati je nta kintu nzaba ko nanye nahombye amafaranga asumba yayi je mwihangane je nanje ntacyo twavugana je nuko amubwira je nkaba rero nabasabaga mutuvugire nk'abantu b'abanyamakuru ikintu kirakabije kabisa kirakabije hago wabutanga umusoro ukora mu buryo buzwi nta makuru mwamenye wenda yuko yaba afite ubwishingizi Yaribyo byose nta makuru nzi ariko ntago wagira isoko muri uyu mugi nk'iki gihugu ahiterambere rigeze nta bwishingizo ufite ntago byakunda kabisa none niba arafite ubwishingizi bose si ikizere cy'uko mwaba muri bwishyurwe je numva ikizere gihari ariko birasaba ubuvugizi budasanzwe kuko urabona ko nawe arimo araduhunga reba nk'abantu bari aha bose abose bakoreragamo hari abandi bagiye yabahunze aragenda niba atabashije kujya abo bakoranaga rero ngo abaganiriza abwira ikibazo cyabaye akabahunga nuko nta n'ikizere ryari ko ari ikintu baduha yewe ni nkonje ridanje kabisa kuko ikintu byatangiye twebwe twe turimo hano hara hejuru hano mukaba mutangana tubona ikintu kimuro kibanje gukubita hejuru bateri yazamutse ntitwabitina nyamara ko twaje kugaruka dusanga hose biri kugurumana nubwo twese dufata telefoni duhamagara abantu ba hano tugiye kubwira abapolisi ngo durekega dukupe fizibure za mwa munsi babanza kubyanga abaga ngo undi mu byanga n'andi muri rakomeza kwiyongera arabyanga arabyanga nubwo twaje turabatoroka tuba duciye mari tuba dukubye fizibure tuba tugarutsemo hano tutanye ufata kuzingura uyu mupira tugiye kuzingura tubwiye ngo mureke ntabwo mwageje uri batinga umuriro ungana gutyo biba ngabishinzwe baraje nuko twabaretse rero baraza imodoka yageze imodoka ya polisi yageze nyuma igihe kingana iki yageze na nyuma y'iminota 45 nibwo imodoka yari yageze ko n'uri byose bye byarangiye kuko ukuntu hano hari hameze inzara yatangiye hano kandi rero hari hari nzashya hose iba yageze karebe byabarangiye none se ko hano hantu harasinzwe hafunze mwaketse yuko inkongi yabatewe n'iki shabisha ko ari umuriro w'amashanyarazi Nimese muri hari bikorwa se hari bi machine cyangwa kindi kintu cy'umuriro cyakoraga mahano. Nta kindi kintu cyakoraga mahano. Ndi umukarani hano. Niriwe nkorera aha ngaha ibintu bikora ari ninjoro. Leta rero ntabwo yongeye kubimera kubinjira ngo babashyizeho umugozi. Ababashije kubikura ngo nabo bagize amahirwe babikoramo barokora ibyo ngibyo bavuga ngo bazabafunga baha iminsi irindwi. Iminsi irindwi irangiye bongera hinda none nanone indi minsi irindwi. N'ubu ngubu bari baranze kubafunga bari kuzabafungura ngejo. Bari kuzafungura ejo. Bano bamaze kuba ngo bazafungura ejo nibwo ibi ngibona bibaye. Kandi ari nkoje kubibaye, njyewe n'umuriro watse nari ndi hano. Nandi aga ku mpande gushaka akazi nyine kuko ko ndi umukarani bari kwiye cyo kwirira. Umuriro mu kwaka bahera hagati hari abase kuri isombe. Umanuka waka buhoro buhoro uruhande rwa hanga. Biranze ndi hamagara bwa nafatwa. Urumva kugeza ngaka ku marembo hari urusinga rwambuka garuza kwiyo hakubyingiye. Yagutse. Urambuka mu rurambuka ufata n'uru ruhande rwaruka bigeze kuri abiti none bizabiti birazamura umuntu mwinshi cyane ukora ku mashini zari ahirya nirataje itifatwa byose birambuka ariko ikigaragara mu kumuro mu kumanuka wahereye ku isombe hagati na hagati urebye ni ikora ko harimo n'imbaho nyinshi ziba zirafashwe zimanuka ari ruhande ku ruhande rwose ubuzu bubatse ku ruhande rwose buraka umaze kwaka rero inkongi iraba bese batinze kuzimya niyo banaza kareba abana jimisha ahubwo ubutabazi bwaje bunatinze ndumva ari aho ngaho ese abantu baribaza ko hano hantu hamaze igihe hafunze ko nta bikorwa byari birimo byakoreragamo umuriro wabaturutse hehe naho umuriro ukorera hano hafi umuriro rojyana waturutse waturutse hagati kuvuga ngo koko ntabwo bemerewe kwinjiramo ntabwo umuntu yarateguye kujya kuba yajya kuzimya Yuba ngo kwana jimisha ariko nawe ugiye kujya kunywa ugiye kuzima kuko hari abapolisi bagana hano ku ruhande bahagaze kuri imigozi byatse bijya ubwo bizamuka barahamagarana baraza haciye nk'isaha niba imodoka zaje ziraza ziza umuriro ugeze hariya hariya nari naninjiye n'imbere niba n'amazi na televiziyo nshaka kuyisohora biranga umupolisi ngo ukemure ngo sohoka ngo ndasohoka ndamanuka tuzana hanze isohoye ikintu cya gaze icyo banyakera ku muryango w'abantu bahariya uragifata noneho nyine ubwo bamaze kuzimya imodoka ziba ziraje nyine za kizimyamwoto zihera hano hano ushobora kuzimya batungizamo baza bitsinze birangije bararekera niko byagenze ariko umuntu aza kuba ufite uburenganzira
twagiye tukazimya ariko ntabwo byari gushoboka kuko ntabwo dufite uburenganzira ariko se kuba mutabonye uburenganzira bwo kuzimya umuriro wonyine ko uvuga ko nta bantu bahakorera nta bantu bari bahari mukiye ko n'umuntu wabahatwitse ni ngo n'umuntu wabahatwitse kuko uvuga ngo n'umuntu wabahatwitse utamubonye nanone aba ugiye gushaka kuvuga ati ni ukubeshya ari wabahatwitse yaba yaciye ku ruhande rwa ruguru wenda yaseseye twarwa asa nk'aho ari ahantu umuntu yakwinjira agasesera agatwika ariko kuba ko umuntu yamubonye bishobora kuba byatewe wenda n'umuriro kuko byatutagana kuri wese hariya bimanuka byaka hari wese abagaragu ku ruhande niho byatutse umuriro wamanukaga umanutse wakira ubwo rugendo ukongera hose bamanuka ugera hepfo ubwo rero uvuze ngo ni umuntu watwitse utamubonye nanone ntabwo waba ugiye kubeshya aho ngaho ntabwo tuzi icyabiteye muri makeya byashoboka ko hari umuriro byashoboka ari n'umuntu waba wanatwitse ibyo nabyo birashoboka hagati y'ibyo nguko ntabwo bibonye kuko gusa kwawe umuntu uzamuka kugira ngo ajye ku muhanda dushaka akazi kandi aha mu cyapa aba ngaba uko babisobanura banahuriza kuri nyiri iri soko aba bakodeshaga nawe uvuga yuko hari umuntu wamubwiye yuko atazongera gukorera mu iri soko agakeka yuko ari we waba ubyihishe inyuma uyu mugabo avuga yuko hari umuntu ukorera mu isoko ryo hazwi nko ku mashyirahamwe bakunda kwita inkundamahoro wari umaze iminsi agerageza gutwara abacuruzi bacururiza muri iri soko ryo kuri Stivali avuga yuko yabigerageje kenshi ndetse bikagera mu nzego z'umutekano ndetse byagiye no mu itangazamakuru avuga yuko ari kugumura abacuruzi bakoreraga muri iri soko ashaka kubatwara avuga yuko yamuhamagaye inshuro nyinshi muri iki cyumweru amubwira yuko uko biri kose atazigera yongera gukorera muri iri soko agakeka yuko uwo nguwo ari we waba wihishe inyuma yo kuba iri soko ryafashwe n'inkongi y'umuriro uyu nguyu asobanura neza yuko ibyabaye byose yamaze kubigeza mu nzego zishinzwe ubugenzacyaha ngo zikurikirane ndetse uwo muntu abe yabazwa barebe niba atari we waba wihishe inyuma y'inkongi y'umuriro yibasiye iri soko nitwa Rushabwo Fred rya soko ryari ryanjye twatumaze ibyumweru bitatu badufungiye kubera korona mu by'ukuri rya soko ryari rifunze nta muntu urimo na dufunze byanyobeye kuba ryahiye njye byanangaje rwose abantu bose baba baribaza bati isoko kuko nta muntu warimo imbere ngo wenda uvuge ngo hari ikibiriti yaba yarashe cyangwa ikindi kintu giteza umuriro ibikorwa by'umuriro w'amashanyarazi nabyo nta byari bihari nta mashini ntaki mwaketse iki mwategereje ko byaba byatewe n'iki kuko byatewe n'iki hari abantu hari umugabo bamwita iby'isi kuko twari dufite amakimbirane mu ndamahoro yakoragamo hariya agumura abantu batwara mu ndamahoro none ejo bundi barifungiye we yarambye ngo sinzongere kurikoreramo ngo sinzo ngo nari kuremo uburyo nsonye kuri kureramo njye biranyubira nino kubwiye kuri telefone cyangwa bikubwiye amaso ku maso yabimbye kuri telefone ati nakuzonye kuri kureramo nise kubera iki ati bazarisenya rwose hariya nako yeme nakuzonye kuri kureramo nise kuri senya nitwe twazanye korona kugira ngo barisenye badufaye nk'uko bafungiye abandi bose turishyura ibisabwa dusabwa ibisabwa ntako bizongera niba ari uko bafunguye badufunga uko abandi bafunga ati nicyo ngo mugihe cyo ntabwo uzongera kuriramo abimbye nk'inshuro nk'eshatu rero nyoberwa impamvu abimbyiye none hari umujyi aho hari hiriye nibwo ngo nibwo ntekereje nyuma ntekereza ku bagumye abimbyira nyine nuko wenda yaba yari afite umugambi kuko hari icyo azakora kugira ngo rishye birashoboka kuko na kuko iryo jambo gituma yarimbyiye afite impamvu gituma yarivuze amugira ngo nsizonye kurikoreramo ubwo hari impamvu gituma yarivuze ubwo mu by'ukuri yakurikiranwa n'ababishinzwe bakamaze iryo jambo gituma yarivuze hari icyo bari babwira inzego zishinzwe iperereza wenda ngo bizibaze nabibabwiye polisi nabibwiye ribu nabibabwiye kuko iryo jambo gituma yarimbyiye gutya inshuro eshatu zose anerefone abimbyira nyibirwa igituma yarimbyiye kugira ngo usobanuke neza amakimbirane mwari mufitanye nashingiye wenda ubwo ku amakimbirane twaba dufitanye kuko we aho yari ari mu nkundamahoro yarabuze abantu baba baragendaga akabura abakiriye ni we nyiri afite imigabane mu nkundamahoro yari afite binuzi seta
ariko coopérative wa aho ngaho yibazanaga imboga ufite coopérative imboga aho ngaho nabantu na mbere ya mbere yarandwanyaga bira koko yagiye no ku televiziyo TV1 bandwanya birazwi agumura abantu bajyana mu ngoma mahoro cyo kintu kirazwi kandi mfite n'inyandiko nabandikishije eh namwandikishije avuga ngo nazongera kugumura abantu ngo niyongera azakurikiranwe n'inzego zibishinzwe eh nuvuga ko nibyo kugiraga byari nko kuku kuyemera yuko tuzongera kurikoreramo kabisa rwose koko nge nubu ngo nibwo mbitekerejeho isoko rimaze gushya nekereza ige jambo yambyiye nibwo mbitekerejeho ni mpamvu igituma yambyiye ngo zongere kurikoreramo ubwo hari nubwo mbitekerejeho cyane kuri uyu mwanya umuntu ashaka kwibaza ngo ibyangiritse hariya ndavuga ibya bikorwa byawe inyubako niki umuntu arebye hagaciro kabyo bingana kangana gute iri soko nanyina kodesha ni rya kajugero ako ndakodesha ko mfitemo n'mfitemo ibintu byinshi bihuri mfite ibintu byinshi byahiriyemo byinshi byinshi nibyo abaturage bya birimo barababyeye bati ni mugende muvanemo ibintu bibora bitabora mu bisigemo babisigamo ubuyobozi bw'akarere buvuga ko bwababwiye ngo byose babikuremo ubuyobozi bw'akarere ubwo bwavuga ngo bakuremo ibibora ibitabora babisigemo bizabisigamo ubwo rero mu byukuri ubwo abaturage nabo barakarama bavuga bati ibintu byacu byahiriyemo twahombye ubwo inzego zibishinzwe nizo niba bafite ukuntu bizagenda na nyiri isoko dore ko yambyiye yuko isoko rifite ubwishingizi ubwo ngubwo yabwiye abaturage ngo bakore lisiti bazimereze lisiti y'ibintu byabo ngo nzihereze kajugera ari we nyiri isoko ariko ngiye namukodeshaga yako ahiremo ibintu byanjye byinshi none narebutse ibintu byinshi cyane byinshi byinshi asaba inzego z'umutekano inzego z'ubugenzacyaha ndetse n'inzego z'ubuyobozi bwite bwa leta ibyo ngibyo nabibabwiye nakurikije kumbaza mbabwiye ibyo ashoboye nk'uko namwe mbibabwiye ariko kinangaje ni uko uwo muntu yakomeje ambwira gutyo mwebwe impamvu abimbwiye none mbonye impamvu abimbwiye ko nazarekuramo koko ndakibonye ku ruhande rw'ubuyobozi bw'akarere ka Nyarugenge twaganiriye n'umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Nyarugenge wungirije atubwira yuko bari barabwiye abaturage yuko bakuramo ibicuruzwa byabo ariko abaturage bakavuga yuko abakoraga muri iri soko babwiye yuko bakuramo ibicuruzwa bibara gusa hanyuma ibindi bitandukanye birimo ibitunguru n'ibindi bitandukanye bishobora kumara iminsi byo bikagumamo abaturage kandi bavuga yuko hari harimo n'ibindi byinshi birimo amamashini atandukanye bifashishaga mu gutunganya isombe cyangwa se ibindi bitandukanye birimo amafirigo ibyo byose bikaba byahiye birakongoka nk'uko bigaragara igice cy'akabari ka City Valley Motel icyo cyahiye kirakongoka ndetse n'intebe amacupa n'ibindi byose byari birimo imbere mu kabari byangiritse byose bihinduka umuyonga kugeza ubu icyateye inkongi y'umuriro ntabwo kiramenyekana inzego zibishinzwe yaba abapolisi bashinzwe kuzimya umuriro yaba n'urwego rwa RIB rushinzwe gukurikirana nimba nta byaha byaba wenda birimo ni rwo rwakurikiranye uko inkongi y'umuriro yagenze baracyakurikiranira amakuru mu bantu batandukanye haba bari bari hano haba bafitemo ibicuruzwa haba n'abashinzwe kuharinda kuko nk'uko mubizi hari hamaze igihe harafunzwe kubera mu gihe cya COVID mu byumweru nka bitatu bishize hari harafunzwe kugira ngo tubanze tuhatera imiti ikuramo virusi cyangwa se tuhakorere navuga ngo isuku no kugenzura abahakoreragamo kugira ngo ikwirakwizwa ry'ubwandu bwa COVID rye gukomeza gukorwa rero biracyakurikiranwa ubu ngubu nababwira inzego zibishinzwe ziracyegeranya amakuru kugira ngo barebe impamvu nyamukuru yabiteye ku kirebana rero n'icy'abaturage bavuze hari harimo ibintu ubundi igihe twabasabaga kuvamo twabatumyeho tubaha ndetse umwanya uhagije umunsi wose bari bahari babikuramo bishiramo usibye akaduka kamwe kari kegereye hano hino harimo bitunguru nabwo twari twarabwiye kuza kubikuramo ntibaza ubwo rero babonye bihiye nibwo bibutse kuza kureba icyahabaye ariko mu by'ukuri twabahaye umwanya uhagije wo kubikuramo ndetse benshi babikuyemo bategereje igihe tuzababwirira
cyo kongera kuza gukoreramo arabavuga ko bari baragiye mu kato bagarutse ntibahabwa kanye ko gukura ibintu byabo bavuga ko kuno basubiye ku isuka nicyo kintu bakuno bakoroga umugati basaba ko byibura nk'ubuyobozi bwa batekereza bukaba bwabaremera bukabaha igishoro ku cyifuzo cyabo hagiye gukorwa iki cyambere kiri burebwe na nukukora navuga ngo kugaragaza abo bantu bari kuvuga yuko bari bafitemo ibintu kuko bwaba ubuyobozi bwo ku kagari bwaba bw'umurenge n'akarere muri rusange turagomba kubanza kumenya ngo ninde muturage twabwiye kuza gukuramo ibintu akaba atari yarabikuyemo icyo mpamya nuko atari benshi ari abo twahaye igihe cyo gukuramo ntibabikuramo ikindi ubwo ni ukubikorana ubushishozi tugasuzuma kureba koko abo batabikoraga aho bari bari mu kato bari babayeho bate kuko hari uwavuye ahangaha aragenda ariko akaba yarafite ukundi kuntu abayeho yarongeye gucuruza cyangwa yarongeye kugira ikindi kintu gikorwa akora rero hagati aho nukubanza kumenya ni bande no gukurikirana uko bari babayeho koko hano muravuga ngo mwababwiye kubikuramo ariko nari mwavuze ko abafite ibibora aribo bagomba kubikuramo hari abe bafitemo imashini n'ibindi bikoresho bo biragenda bitagiye gukurikiraho iki ubundi risoko ni ry'imbuto n'imboga kuwa bari ufite ibicuruzwa byari birimo navuga ngo bitabora ntabwo n'ubundi byagombaga kuhakorera ariko ntabwo ari benshi ntabwo bari bakoreramo mu buryo bwa nyabwo iri soko yafashe umwanya yahiye hanini ni ryari ririmo ibi navuga ngo ibibora cyangwa se bya biribwa ariko bitamara igihe kinini ari nabo mpamvu twabatekereje ku mwiza ya mbere tubabwira tuti baze bakuremo ibyo bibora kugira ngo bitangirike abagenda babicuruza nyakubaha muyobozi kuvuga ko mwababwiye ngo baze bakuremo ibintu kandi muzi neza yuko hano hari harindiye umutekano ndetse abaturage basabwa kutahagaruka ahubwo bagomba kwishyira mu kato ubwabo kugira ngo babanze bakurikirane trace z'icyorezo ntimwumva yuko ari ibintu bitari gushoboka ko baza kandi kondisiyo mwabashyize hari uko ahubwo bagomba kwirinda kuva mu rugo baraje ku umunsi ukurikiye tubabwira bakuyemo ibicuruzwa byabo ndetse abenshi n'ababikuyemo baragenda twabahaye amasaha 24 babikuramo hanyuma bakomeza gukurikiranwa aho bari bari mu kato aho bagombaga gukurikiranwa rero ku ruhande rumwe ari nacyo dusaba abaturage muri rusange ni cya kindi tubakangurira buri munsi kumva no kumvira ndetse no gukurikiza amabwiriza baba bahawe kububo rero yarenze ku mabwiriza yahawe n'igihe aba yahawe cyo kugira ngo akore inshingano yasabwe ntabikurikize nabwo biba byabaye ikindi kindi ku ruhande rw'abaturage ariko turakomeza tubikurikirane by'umwihariko turebe tubereyeho abaturage tubereyeho no gukemura ibibazo byabo mu buryo bumwe cyangwa ubundi hari amakuru yuko hano haba hari baba bari bafite byibura ubwishingizi bw'inkongi ku buryo yaba ari nyir'umutungo yaba bakoreragamo badashobora kuba bagiye kuririra mu myotsi ubutumwa ku rwiyemezamirimo cyangwa abashoramari bo babwirwa gushaka ubwishingizi bw'inkongi bakaba abantu ntibindeba bo murababwira iki ni isomo kandi ni n'ubutumwa dutanga buri munsi urebye agaciro umuntu aba yahaye akaba kari mu gikorwa remezo umuntu aba yubatse ukareba n'ubwishingizi bakagombye kubishyira ku munzani bakareba turashishikariza rero buri muturarwanda ndetse n'abacuruzi abikorera by'umwihariko na ba nyiramazu nawe ufite umutungo iwawe kandi ukabuze agaciro kawo bagakwiriye kuwufatira ubwishingizi ubwo rero ntabwo inkongi y'umuriro iteguza ni impanuka kandi igihe icyo ari cyo cyose bishobora kuba yaza icyo tubashishikariza ni ukumenya ko buri mutungo wose wakagombye kujya mu bwishingizi kugira ngo mugani wanyu atazaba ari kuririra mu myotsi igihe ibyago nk'ibi byabaye hano yari ihari ubwishingizi barabufite hari aho bari bafite ubwishingizi ariko hari n'ikindi gice kitari ntekereza ko cyari kitazigamiye ariko turabibaza bashobora kubaha amakuru ndavuga ngo yimbitse kuri byo